hari ubyumva buri wese afite ukuntu atwara ikintu nuko acyumva nkeneye ko abantu bumva ibintu neza bakumva ibyo umuntu yavuze ntibakuremo ibindi njyewe nyirubwite Rusi muhaye Imana bajye bafata ibyo mbabwiye kuri kwanjye kuko sinjya ngira kubeshya kimwe ko nanga umuntu umbeshya bose mbivugiye kuri kamera ya Max TV icyo kintu umuntu uzampamagara uyu ni umunsi wa mbere n'uwa nyuma mbivuzeho yego abateye ibuye se ubwo bandi bavuye ariko ntunguye no kuba utari ubizi biranunguye ni ukuri kuva kuva urumva ni njye wagaragaye wa mbere muri social media ngaragara nk'umuntu wabyaranye na Theo yewe na naterwa amabuye kuwo muntu umubeshyera kubera iki ukunda mama wawe cyane rero simbizi nawe wumva umukunda ntuzi mama ndetse papa wawe uramuzi papa uramuzi ndamuzi mwigeze muhura ntabwo turahura na rimwe uba ushaka kandi guhura nawe cyane ukira neza urumva ubundi nk'umwana mwiza nk'umukobwa mwiza udasuzugura mama uganiriza abandi bana akubwira ko ari ukubera iki papa ataza kukurema ntacyo ntabwo agenda no kunsura ntabwo agenda namubwira ngo ndaje nkusure wapi papa wawe ni inde rero uwiringiye Imana Theogene bose babireba abantu bavugaga ko mubeshyera ubu nta n'akantu na gato ubu ntibasa aba bantu ariko barasa abantu ntabwo yari incunguye izi ntabo kandi buriya Theo azigurira akantu yari icunguye hari umuntu tuganira ari umusingomada cyangwa se yarabyaye mu buryo nk'ubwo niwe wabyaye makete vuba ati nazinutswe abagabo nta nubwo nzongera gushaka umugabo nta nubwo nzongera gukenera kubwira yuko ntabyumvise wenda hari igihe nzanshaka kumva neza uwo nguwo mwanyumva mbese nyuma y'imyaka itanu tuvuge ko utarumva icyo kinyenge tera mugana nande se bya bintu noneho n'ubumara n'ubumara wa muntu urakoze ugira umunsi mwiza bye bye turabakunda izo ntizikwishe kasi epizo niko nitwa reka nizere ko umeze neza cyane uko iki biganiro bya Max TV wherever you are nizere ko umeze neza cyane aho waba uherereye hose hirya no hino ku isi nizere ko umeze neza cyane twicaye kuri Saint Paul ahantu hasa neza cyane vurema mu busitani bwawo ni hano uzamuka ugana mu mujyi niho tugiye kuganirira n'uyu muryango mwiza umwana mwiza cyane na mama we mwiza n'akagofero keza bose ni inzobe wibuke gukora subscribe ndetse na like comment na share kuri iki kiganiro kugira ngo n'abandi nyine kibagereho ni umuryango mwiza ni umuryango ufite story nziza iri buze kugira buri muntu wese ikintu iri bumusigire muri buze no gukunda n'akandi gaseke bari buze kubahamburira ni madame reka mvuge ngo ni madame yihangane ubwo ntiyaza kumva atari byo ni madame wa Theo bose babireba uyu ni umwe ntabwo ndi madamu umwana we mfite umwana we bitandukanira he umudamu n'ufite umugabo ufite umugore we w'isezerano yego ni afite umwana we Theo bose babireba uyu mwana mureba mwiza cyane ndamukunda ariko reka dutangire ikiganiro nyirizina utangire utwibwira ninde unanaduprezente umwana hanyuma tubone kwinjira mu gihe amazina ni Muhayimana Rusi nk'uko bisanzwe uyu akaba ari umwana wanjye amazina ye ni Uwasekirabo Liliane yego umwana wawe w'imfu nigeze kuvuga ngo uri madamu Theo mbona urabyanze ariko shaka ahantu hantera amabuye ari benshi
mfite umwana we reka tubanze duhere kuri iyo story turi buze no kureba nakunze na filime umwana wowe n'umwana wawe muri gukina ndibuze no kuyiha abantu bayirebe babashyigikire basangize n'abandi banabatera inkunga mu buryo ubwo ari bwo bwose ibitekerezo financial support ibintu byose nyine kugira ngo filime yanyu abantu bayikunde reka tubanze duhere hasi naho ndeba muri comment ku kiganiro wakoze ahantu hamwe abantu bamwe bati ashobora kuba beshya ashobora kuba ari gushakira hiti kuri Theo ati ntago asobanura neza ukuntu bahuye ati wasanga ashaka ko filime y'abantu bayireba kubera tebo bose babireba reka tonze duheraho ngawo comment zimeze gutyo zize kwita zisubiza abantu kuno mwahuye na tewe tewe mwahuye mute mu byukuri uko tewe twahuye nabivuzeho sinzi niba nakongera ngabisubiramo kuko hari abantu nyine baba bakeneye kumva hari umuntu ubutarabibonye nyine n'ubwa mbere kuba nyine mama tuba twagusabye kwivuga hari ubwa mbere hari umuntu nyine ubukubonye bwa mbere none akuri bwo bwa mbere kubonye akaba wenda yarumvise nk'ibyo bintu abantu babivuga ariko mu byukuri atarigeza kurikira story neza cyane wihangane nisubiza kugusubiza inyuma ariko kugira ngo nyine abantu baze gusobanukirwa neza cyane ka tubanze tubasobanura ya to nkuko bizwi nuko bimeze tabo twahuriye mu giterane niho namumenyeye kindi rero byaje gukura ariko muri uko kumenyana nawe twamenyanye agi amfashije niga ibyo gusuka ibyo rero biza kuvaho turahura tukajya tunaganira muri uko kuganira rero nyuma yaho twaje guhura turaryamana dukora umuntu n'umukora umuntu mwiza kandi sha nukuri umukunzi w'umuntu wavuye twakoze umuntu mwahuriye mu gitaramo mwahuriye mu gihe urumva mu gitaramo umuntu aba ari umustar ari kuririmba abantu baba ari benshi cyane wowe muri abo bantu benshi cyane mwahuye gute kubera iki ari we wavuye mu mukamenyana muri abo bantu bose yego mu kumenya nahagurutse nshima Imana nkimara gushima Imana we yarambonye yarambonye bamuha igihe cyo kuririmba aravuga ati uriya mwana ntagende ntamufashije kuko kwiga kw'abana b'abakobwa biravuna cyane ko nari mpagurutse nshima Imana kubera ko nari naribwe ibikoresho by'ishuri nta kintu na kimwe basigiye mpaguruka nshima Imana kuko hari bimwe nari nabonye nubwo buryo twamenyanye bize kuvamo urukundo uko byanze kose ntaga abantu baryamana hatarazamo kubwirana ko abantu bakunda n'isubu ntago navuga ngo twarakundanye yagenze bitari ko kugira ngo mukore riri mwiza ndi kubona buriya gusobanura uko byagenze birangora kuko nanjye ubwanjye nabyisanzemo ntago ari bwo mugambi nari ngambiriye uko bikugora rero tubisobanura abantu hari n'abandi bashobora kuvanamo mesaje runaka hari undi muntu runaka narabonye biba ntago nzi uko byagenze umuntu wese yakwibwira ni ukuri ntago biri kumvikana nyine ntago nzi ukuntu byagenze ngo nagiye kubona mbona twakoze umuntu ntago twararyamanye kugira ngo byumvikane si bihagije nari umaze nk'igihe kingana iki umuhuye hari hashize hafi imyaka ibiri muvugana ntimuhura kuko namumenye 2013 tubyarana anirinda 2015 yego wari ubizi ko asanzwe ari umugabo yubatse reka reka ibyo sinanabyitagaho iyo myaka ibiri yose kuko nari mfite ibyo mpugiyemo nakoraga akazi ko muri salo nkatangira gukora saa moya kandi akazi ko muri salo burya bigatuma uruhuka ukinjira mu kazi uwakira abakiriya ugataha saa tanu z'ijoro ntabwo rero nari bumenye uwo muntu ngo menye ngo mperereze iyo mwahuraga se wabonaga ari umusore waravugaga ati ni umusore ushima Imana urumva nk'umuntu wamubonye icyo gihe nabonaga ari umusore bigezeho rero aho muryamana uwo munsi umunsi wakurikiye umumaze kuryamana kandi wari umwari mwahuriye mu gikorwa cy'Imana reka mba ariko mbivuga ibitekerezo n'imitima byabaye ibi ntabwo icyo gihe nabitekerejeho cyane ko ntigeze nanavuga ngo
ikintu kibabaza nuko uwaba warakoze ikintu ntiwumve n'uburyohe nduse navuga ngo nakoze ikintu kiranshimisha si cyavuyemo nicyo cyanesha nago numvise uburyo mubeshyetse kubera iki nta buryo wumvise hari igihe umuntu akuganiriza akakubwira ati jyewe natewe inda rimwe na rimwe nawe ubwe ntazi uko byagenze njye ku giti cyanjye nisanze bibaye biba mu gihe gito nk'icyo guhumbya gito cyane amatsiriza ikava mu mwana mwiza duhita dukora umuntu none se kuko mu by'ukuri kubona kuri kamera ararangara cyane ariko ndamukunda cyane nyine umwana none mu mukanya ndibuze kumuganiriza none se mu by'ukuri abantu muri comment ntabwo ndibuze kuza kubakira ibyo bintu byagezweho nta muntu urabwira undi ngo ndagukunda iryo jambo ryavugwa mu rurimi rwa rwo rwose icyo kintu ntacyo yigeze ambwira twavugana bikabisanzwe nawe wari utarakivuga nikareka uzo wajya kukivuga umuntu atarakikubwira mukimara rero gukora umuntu wese ubimubwira aho ngaho hari ukuntu abakobwa bavuga ngo iyo umuntu atewe inda ngo hari igihe abyumva oya nabimubwiye mbuze ukwezi mbuze imihango ukimara kubimubwira rero urumva ni umukristo ukomeye nawe washimye imana kubera ibyo yagukoreye niho mwamenyaniye ukimara kubikubwira reaction ye yabaye yahise anyibwira uwo ari we neza mbwira ko afite umuryango umugore n'abana arambwira ati genda ubyare nta kibazo usubiza iki wowe mbwira oke cyangwa ibyo ni byiza ariko ni uko tugomba kuzafatanya kurera umwana ntabwo umusaba ko mwabana kandi maze kumenya yuko afite urugo burya nta n'ubwo uzajya guhatira umuntu atibwirije ngo akubwira ngo ngwino ngushyire mu rugo ukagushyira mu rugo kubw'agahato nabo bibaho ubwo sinzi uramubwiye urabyaye mu gihe cyo gutwita hose yakwitayeho nk'umugabo wawe muri icyo gereka nkoresha ino rya jambo hanyumvira di kandi ndabona ushaka kunshisha umutwe oya yakwitayeho nk'umuntu twitiye umwana reka nkoresha iryo jambo yakwitayeho nk'umuntu wari utwitiye umwana ya ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye cyane ko ntamubonaga nongeye kumubona aho umwana avukiye amezi icyenda yose ntabwo wigeze umubona hafi yawe mubonye rimwe ryonyine indi ifite amezi arindwi icyo gihe mubona ntibise byibuze mwagiranye ibihe nk'umuntu mu by'ukuri wishimira ko umutwitiye umwana gusa ni nk'ibihe wagirana byonyine waba warakoze ikintu ntiwumve uburyo ukavuga ngo urishima nyine yashobora kuza mugasangira mugajya awuti muka njyewe ukuntu nagaragaraga nk'umwana cyane kwicyonekereza ko yari kugitinya kuba nahagararana nawe yego ni ibibazo nta buryohe nicyo kibazo urwo rufite imyaka ingahe yagutera inda imyaka nari nyifite ntabwo nari muri ba bana bashobora guteza ibibazo nari mfite imyaka rwose y'ubukure yego urabyicuza kwicuza ntabwo byabura ariko iyo ngarutse ku mwana wanjye ndashyiraho akadomo yego wigeze gutekereza kuba wavanamo inda harajya abakobwa batwite akavuga ati imana yanjye yindije mu buryo ntateganyaga iki kintu wikivuga iyo ari kuba ari shitani kuri njye kuko njyewe nyitwara inda nari meze nk'umuntu wabuze urubyaro sinigeze numva ko akunda abakobwa bavuga ngo ndatekereza kuyikuramo ngo cyangwa ngo ntekereze ngo bizagenda gute ngo nzayizirika ntabwo ibyo byigeze bimbarwaho
mu nshuti zawe n'umuryango bakimara kumenya ko utwite inda y'umustari cyangwa se ntabwo wabivuze bakamenya ko utwite inda ya Tesu babireba byakiriwe gute? Ntabwo navuze twabyaranye banciye ntaranamubabwira urusengero cyangwa mu rugo ahantu hose mu rugo muri famiye yanjye ariko umubyeyi wanjye ntabwo yantereranye bandi baguciye tuvukana njye mvukana n'abana batanu nanjye wa gatandatu nkaba ndi umuhererezi rero urumva nabaye ikirumbo pole nawe ntabwo wabaye ikirumbo ariko ku ruhare rwanjye ntabwo ndi ikirumbo kuko ubu nzi inyungu kuba mfite umwana ndi umuntu ukomeye ndi umubyeyi aho naca umubyeyi wese ahetse nakubahwa kimwe nawe icyo gihe rero uhura n'izo ntambara mu rugo baraguciye tewe nawe waramubuze ntabwo wageze ukumva ubuzima urabwanze ku kigero cy'uko yego hari n'igihe cyagezeho nifuza gupfa ndabibura aho byari bigeze hehe byari bigenze bite byari bigeze urumva hari igihe cyagezeho njya kuba kwa musaza wanjye aranyirukana anyirukanye mburepfo na ruguru igihe kiza kugera nza kujya mu bukode noneho ndishakishiriza tubonaho akajya anyunganira igihe kiza kugera nabyo birazamba we na tewe birazamba yego bigenze ari uko mu buranye cyangwa umwe muri mwe azanye ari uko nyine ubufasha buhagaze hagariye kubwira ko bagariswe n'iki icyo gihe byagezeho umugore we nyine avuga ko ari we uzajya uyama nawe arabyanga nyine arabihagarika mu buryo bwo kumpima umugore wa Tewo bashaka basezerana umugore w'isezerano uvuga ngo Tewo yashatse ko inkunga izajya ica ku mugore we sinzi uko babitekereje cyangwa uko babivuganye we nagiye kumva numva umugore ambwiye ko ntagomba kuvugana n'umugabo we ariwe nzajya nyuraho kandi azajya amenyera iyo ndezo wumva urabyemeye se cyangwa sinigeze mbishakana narabimwemereye naho cyane ko numvaga ntacyo mukeneyeho kindi icyo nkeneye ari ikimfashiriza umwana numvaga ntacyambuza kutabyemera hari inshuro n'imwe wayabonye bikimara kujya mu maboko y'umugore wa Tewo inshuro ariko byasabye ubuyobozi ntabwo ari ubwumvikane yego birakomeza se kubera icyo byagezeho bigahagarara ntabwo ndamenya impamvu kugeza n'uyu munsi yego ariko uyu munsi nta kibazo mfitanye nawe kuko nize kwigira felicitation vu merci papa kugurira akantu nanjye yego felicitation vu mpamvu nyine byahagaze sinatera induru urumva kamemu aho ngeze aka kanya ndacyari gukora cyane kugira ngo ndebe ko ejo nijoro ubundi umwana wanjye hari aho namugeza cyane ko agiye gusubira ku ishuri ari nayo mpamvu muri kumbona kuri kamera mvuga ko hari ikintu natangije yego icyo ni cyo tugiye kwita turasaba mu kanya kugira ngo tunasabe abantu badushyigikire barebe impano ya bebe kanguka barebe impano yazi gukina cyane ndabizi muzabikunda muri kiriya gihe rero urumva Tewo yakoze ikiganiro vuba ngaha avuga yuko abagore ashobora kuba yemera abyaranye nabo uwisezerana atarimo bagera kuri bane akanavuga yuko hari n'abandi bashobora kuba abantu batazi bashobora kuba bahari muri abo yamvuzemo cyangwa ntabwo yashyizemo wabona muri abo ntarimo naba ndimo icyo kiganiro ni uko isi ndakibona wawe none se wowe wari uzi ko ari we wenyine niwo babana nari nzi ko ari njye n'umugore w'isezerano wari uzi ko muri babiri yemeye ko byibuze ari bane ariko n'undi umwe niwe nzi witwa Ngabire wari uzi ko muri batatu turi babiri twe turi hanze abandi hari ntabwo nari mbazi ariko sinzi ubwo se muri wari uzi babiri wowe njyewe na Ngabire hakaba ari ubwo n'abandi
abo bandi nago mba ahubwo icyo nibaza muri abo bane ndimo cyangwa ndi nyuma ya yemera bane ariko akanavuga ko ashira kuba hari nabandi bataraje kumukaraka niha yagitanze ngo nanjye ngiyeyo ndebe wumve nimburimo numve ko ndimo ari wowe nenda ndimo cyangwa se ntaba nkaba ntarimo ariko nabamo ntabamo rwose ibyo nta kintu byahindura icya mbere nuko ibintu byabaye kandi icyo nshaka nuko binarangira yego niki ushaka kukirangira ibintu byo kuhora bambaza ikintu kuri tebo ndumva icyo kintu narakirenze ndumva ntagikeneye kongera kukivugaho kandi gikomera rwose bose mbivugiye kuri kamera ya Max TV icyo kintu umuntu uzampamagara azambaza ibyo ndi gukora azambaze kubyerekeranye na Theo uyu ni umunsi wa mbere n'uwa nyuma mbivuzeho yego okay Bebe ngwino ngwino noneho ngwino no tugeze kuri filime ngwino tugeze kuri filime sibyo ngwino tugeze kuri filime oya nibyo noneho rero kugeza kuri ubu ngubu reka noneho dusoreze aho ngaho muri uru rugendo rwo kubyarana n'icyamamare ntugira amahirwe yo kubana nawe cyangwa se mubane nk'umugore we w'isezerano w'igemeke ngo yanteye nda kugira ngo nshakane nawe ibyo ni ibintu byabayeho nk'impanuka ntabwo ari ibintu napanze nta nubwo ari ibintu nateganyaga ni ibintu nabonye bimbaho igihemeye iki muri urugendo abantu bagiye babyumva neza babisobanukirwa neza kuko hari ubyumva buri wese aba afite ukuntu atwara ikintu nuko acyumva nkeneye ko abantu bumva ibintu neza bakumva ibyo umuntu yavuze ntibakuremo ibindi abagasobanukirwa bakumva ukuri babwiye umva ukuri mbahaye ntibategereze nguriya yambwiye nguriya yambwiye njyewe nyir'ubwite rusi muhaye imana bajye bafata ibyo mbabwiye uko kuri kuri kwanjye kuko sinjya ngira kubeshya kimwe ko nanga umuntu mbeshya mbeshya nawe ntujye ubeshya simbeshywa sinkunda umuntu mbeshya ikindi simbeshya iyo umuntu akubeshye rusi bigenda bituka bimenya ko yakubeshye abo umwanzi wanjye nicyo kintu gikomeye cya mbere kuri njye ariko tewe ntabwo yigeze akubeshya ubwo ntabwo ari umwanzi wawe yese akubwiza ukuri yego yambwije ukuri ariko ambwira ukuri bitinze ariko ntabwo mwakundanaga ntabwo agomba kukubwira ukuri byonyine kuba ibyo kintu cyarabaye kandi abizi neza ko asize umuntu inyuma nacyo ni ikindi mwese mutazi ko byagenze nawe rega wasanga atazi none se buriya sago icyo sinagisobanuraho cyane ngo ndambure kuko buriya gisobanuye ibintu byinshi nzabanza nyisesengure neza nzakivugaho ubutaha kandi tutazongera kubivugaho waretse tukabivugaho se wenda tukavugaho iby'ingenzi reka tubirenge ibintu byavuzwe birahagije kandi nyumva hanyuma rero icyo gihe hari n'ibindi yavuze yuko urumva yarahagaritswe muri ADPR barongera bamushinza kuryamana n'abagore batandukanye n'abakobwa batandukanye kubatera inda ubusinzi muri njye bateye ibuye se ubwo abo bandi bavuye ariko ntunguwe no kuba utari ubizi biranunguye ni ukuri kuva kuva urumva ni njye wagaragaye wa mbere muri shosho mediya ngaragara nk'umuntu wabyaranye na te yewe nanaterwa amabuye k'uwo muntu umubeshyera ushaka kumuzamukiraho kumwihomaguraho kumuharabika kumusenyera ariko njye navuze ukuri
nubwo buri wese yabitwaye ukwe uko ashaka navuze ukuri kwanjye ubyara umubabaje kubera we wabishyize hanze ku nshuro ya mbere simbizi wenda buriya kereka mbimubajije kumaze tesarye byarakubabaje kubona arabivuze simbizi none se we utekereza ko ahari wenda wenda hari igihe byaba byaramufashije cyabikana mu babaza ariko ntekereza ko bitamushimisha kuko urumva amakuru yaramenyekanye ntago yari meza ubu rero yagarutse mu Rwanda avuye mu gihugu cya Uganda kuva yazagiye kumara icyumweru umwarimu abonana oya twaravuganye naravuganye gusa kuri telefone yego uhamagaye undi niwe wampamagaye kuki utangwise umusaba karandevu ruzi iki se nabe mukwabuki n'umugore we none nagujyaga kumubona ari kumwe na Riri bakina ibyo bizaba kuko sibyabura ko bahura kuko sinabuze umwana wanjye amahirwe cyangwa uburenganzira ntabwo rero ibibazo yagiranye bagiranye n'ababyeyi be umwana wanjye ntago yabigenderamo ubu icyo kimwe rigishize hafi bibiri atarahura n'umwana we byibuze yamuzanira ka gift yamuvaniye Uganda ako kantu ukorere ngo kacu Gishize bako gift ntago mbizi ariko utaka gift nawe nyine ako ka gift usago mbizi kancece kuko wenda wabona ko hari mwana bivuganye kabumeneyeho rimwe kabunteguje kanitegure mu myaka yamaze iri yambwiye ngo amaze imyaka itanu amaze kubona mu gift ya papa we kangahe ese waretse tukazabivugaho ikindi gihe cyo wenda ndakikwemereye tuzakivugaho ubutaha kuri anniversaire ye abahari yego oya Reka none uza na Riri tuvuge kuri filime ibindi unyemere ko tuzabivuga ubutaha uranyemereye naze none tuvuge tubwire abantu kuri filime noneho Riri ngwino Jana neza. Ngawe gutubitsaho ngawe. Naze ambwire niwe none ndi buye urubu ni wigiye kwiharira ikiganiro none no wenyine. Riri. Ni wigiye kwiharira ikiganiro wenyine. Ubu mama twamusezereye yagicara neza. Sibyo? Ufite akantu keza? Eh? Uya ndashaka ko yenda tugasigirana ngiye nawe. Ntabwo ubishaka? Ufite imyaka ingahe? Itanu. Itanu yose. Ninde wabikubwiye? Na. Na wabikubwiye? Niko nakuze. Niko wakuze? Warenza hiki. Agana gakiwa kize mu mutwe. Nakarabo. Nakarabo yo. Ni mama wakagwaye. Ukunda mama wawe cyane. Kubera icyo ukunda mama rero. Usekira abandi bana kugira bishime bagukurikire. Nacyo. Kubera iki ukunda mama wawe cyane rero simbizi nawe wumva umukunda ntuzi mama ndetse papa wawe uramuzi ndamuzi papa uramuzi ndamuzi mwigeze muhura ntabwo turahura na rimwe uba ushaka kandi guhura nawe cyane mama yakubujije guhura na papa sibyo oya Riri kumanza ushobora kubeshya Ntabwo mubeye. Papa wawe ni inde rero? Uwiringiye Imana Theogene bose babireba. Bose babireba. Warenza hiki. Abantu bavugaga ko mubeshyera. Si ubu nta n'akantu na gato. Ubu ntibasa aba bantu ariko barasa. Abantu ntabwo yari incunguye. Iyi si intobo. Kandi buriya tewazigurira akantu yari icunguye. None se Riri papa umukumbuye sibyo
Oya. Nuzi ko bishimanje nengize ngo wari wabyibeshyo mbere. Nakumbuye. None se mama kubwire kubera iki papa ataza kubareba? Reba abandi bana hariya. Ganiriza abandi bantu bareba hariya. Mama yagukingirije umubwire ngo yigukingire. Icara neza urumva? Ubundi nk'umwana mwiza nk'umukobwa mwiza udasuzugura mama uganiriza abandi bana. Akubwira ko ari kubera iki papa ataza kukureba? Ntacyo nagenza no kunsura. Na nagaya na mugengo ngo ndaje musure wapi. Ntabwo ujya ubaza mama impamvu? Kubera iki utabaza mama impamvu papa ataza? Nabimubwira ariko nagaya nza kunsura. Ni iki wamusaba papa rero utajya uza kugusura? Gira ubutumwa ugenera papa utaza kugusura. Ariko mama uri keza urabizi? Ntabwo ndi mwiza ndigikara. Uri inzobe? Oya. Sibwo nini muntu wakubwiye kuri igikara? Ntabwo. Uri inzobe mama, urasa neza, ufite n'amaso meza y'umweru. Niko? Oya. Ngaho rero ni iki wasaba papa rero utajya uza kugusura? Ntabwo nagakuyeho. Karacyariho ku mutwe. Cyangwa urashaka kubi. Kugira gute? Ukungira ibyanjye bankaraze. Ntabwo fureshari zawe nakora wakabyara. Umusatsi wawe bakaraze ntabwo rwose nakora kandi bikaraze neza. Mama niwe wagukaragiye? Mama uramukunda cyane. Niki wakwisabira mama wawe ukunda? Ngaho umusaba ikintu rero nk'umukinnyi wa filime uzi ubwenge abandi bana bakunda nanjye nkunda na mama umukunda. Niki wakwisabira mama wawe? Icyo namusaba? Akampa ibiryo. Akaguha ibiryo? Ikindi? Nta kindi. Kubera iki naguhaye amafaranga ukayangarira? Ntayo nkunda. Ntabwo ukunda amafaranga? Mama niba akubije gukunda amafaranga? Oya. Uzi ko wanze amafaranga naguhaye? Hanyuma rero kubera iki mwahisemo gukora filime muri kumwe na Riri umwana wawe ugahitamo gukora filime mu gihe nyuma y'igihe kirekire urumva hashize imyaka itanu byaye hashize imyaka hafi ingahe kubera iki uyu munsi ari guhisemo gukora filime byongeye ukayikorana n'umwana wawe? Impamvu ni imwe. Uretse kugenda tubanze tuvuge kuri filime. Ubuzima twaciyemo nacanyemo n'umwana wanjye butoroshye. Ejo nejo bundi nkabona school fees y'umwana wanjye cyane ko nari maje kumubonamo impano. Ndavuga nti sinakoresha umwana wundi ku nkoresha umwana wanjye. Kandi nawe arankundira arambwira ati mama ndabikunda kandi kuko si ukubimbwira ku munwa gusa ni ibintu bimurimo. Ariko abantu baraza no kubibona filimi iri hano hasi muri comment. Ni ukuri kw'Imana ndabasabye abantu bankunda, abantu bakunda Pizzo, abantu bakunda Max TV, munankundira iyi filimi muyisangize n'abandi muyisharinge. Ni filime ndi gukunda irimo umwana ko ari nyira ndabizi uyu mwana wavugane. Uyu mwana ni umuntu utangaje ugenda umpindurira muri ibyo byose nagiye nyuramo. Urabona ko ari n'umukobwa uzi ko ari kwireba ngo arebe ko asa neza. Riri urasa neza wabibonye? Urabona ko uri keza noneho uri inzobe. Ibyo rero ni byo byanteye imbaraga zo kuyikora. None se nyuma yuko urumva nta muntu ufite ugufasha burya byibuze harakaba nigeze kubona ari muri covid umugore avuga ati abagore tudafite abagabo twebwe tubabaye kurenza abandi byibuze umufite niyo baburayo umugabo aramubwira ati uyu niwe umpumuriza. Ariko mana yanjye iyo ugeze mu bihe ukumva nawe mbona ni ikiganiro wakoze uri kurira aguhanagura bishoboke ko atari ibintu yarabonye bwa mbere uri kurira kuko ukuntu yaguhanaguraga
birashoboka yuko atari ubwa mbere ari kuguhanagura uri kurira asanzwe kubona iyo urize kubera iki gakomera ntikarire koko ahubwo nyine karampumuriza kambira utugambo twiza nyine nkareba nkibaza si umwana iyi ni umwana uri kubwira aya magambo cyangwa ni umuntu mukuru turi kumwe kuko iyo ndi kumwe nawe ntarungu ngira turaganira akambwira uko abyumva none se riri umeze neza umeze neza wikundiye mama sibyo umva nkubazerera akabazo keza riri sibyo kubera iki mama yari kurira abandi bana iyo mama rize bararira kubera iki wowe utarira ukaneza umbwire gukaneza ureba abandi bana dore ngaba bariya ni benshi bari kukureba barahari bari kukureba ari benshi mama zaje gusomera n'ibitekerezo by'abandi bana abandi bana bagukunda kubera iki mama kubera iki mama wewe kambaze nkwambika agapira agashati neza ngaho umbwira rero kubera iki mama yari kurira wowe utarira nk'abandi bana ubushobozi rero rusa ubushobozi buva hehe gukora filime ntabwo ari ibintu byoroshye urumva nta wundi muntu ufite wo kureba nta wundi muntu ufite wo kubaza nta wundi muntu ufite ubushobozi bwo gukora filime buva biragoye ibyo ndabyumva pe biragoye biragoye ariko nashatse manager yego niwe uri kumfasha muri ino minsi ubuzima si hari ikindi kintu ukora mu buzima busanzwe kigufasha kubaho ni ugusuka yego inshuti zanjye zose usukira inshuti zanjye zose zimfasha bose basunikira undemere ni ukuri kw'imana usukira he rero niba ushaka ubuhenda ariko usukira he inshuti zanjye zose aho nsukira umuntu aransanga atansanga nkamusanga ni telefone kuri telefone yego okay turaza kubaha nimero cyangwa bajye bancaho nta kibazo ndaguha nimero okay uraza kuza kumpa nimero riri uragiye wowe bye wananiwe jya gukina nsaba abantu baguhamagare ubasuke ubakorere umusatsi base neza ariko kandi nabashaka kuguha ibitekerezo kuri filime yawe kuguhumuriza kugusapotinga nabo baze kuguhamagara kuri iyo nimero turi buze kuyibaha hano hasi mu kiganiro famiye warayibabariye ko yagutereranye mu bibazo byari bikomeye mbere kugeza ubu ubuzima busanga n'ubu ntago biroroha ariko byibuze ushobora kurya nubwo nabwo bigoye kiragiye kurya byari bigoye bidafite naho kurya yageze ko byari bigoye ari ukurya no kuryama byose byari bigoye ariko kugeza aka kanya
ntabwo ari cyane nta kibazo mfite kandi umuntu wese abo famiye abo nyirize nabo twagiranye ibibazo narabababariye ndetse n'abanyarwanda cyangwa se abantu bose narabababariye yego hari umuntu tuganira ari umusingomada cyangwa se yarabyaye mu buryo nk'ubwo niwe wabyaye maketi avuga ati nazinutswe abagabo nta nubwo nzongera gushaka umugabo nta nubwo nzongera gukenera kubwira yuko ntabyumvise wenda hari igihe nzashaka kumva neza uwo nguwo biramujabutse riri wabibonye nawe byamujabutse ngwino ubaze biramujabutse ni ukuri wabibonye mureke nimba ari guseka urihangana umwana wanjye avuga amagambo akomeye utamenye ko ari umwana buriya yanze kukuvugisha ushaka kugira ngo ubundi iyo yirekuye aravuga ukajyana umuntu mukuru muri kumwe ukamubwira rero ubwo hari igihe uzicara ukavuga ati reka noneho njye kumva uko bimeze bikozwe nanjye nzajya kumva uko bimeze buri keza ni ukuri ugomba waba ari bumbone ntabwo ari bubone igisura gikanga umuntu birasa neza kandi mwifurije kuzahura n'uburyohe bwabyo noneho kubera ko aho utari umva ikinyengetero sharusuni ni wowe wanjye kebisi ukumva ikinyengetero uzi ko nanizunguje mwanyumva mbese nyuma y'imyaka itanu tuvuge ko utarumva icyo kinyengetero mugana nande se ko ntaramubona n'abantu hano gutya umunsi namubonye nzabibwira isi yose ni ukuri ikinyengetera uwo munsi nzaba nacyumvise nzahita mbitangariza abantu uti bya bintu noneho n'ubumara wa muntu we yabigeye reka nkwifurize ni ukuri kuzamubona vuba kandi ni ukuri nagiraze dore ndi gupfa ubusa gusa ntabwo ndi gupfa ubusa kandi rwose ndabona mw'abantu dore sindi kumwe na tewe dore wabona abantu muri kwifunga muzi ko ndi kumwe na tewe oya wenyine ndi njyenyine mutazajya mugira iki ubwoba kandi ukeneye kwiyumvira ikinyengetero nkeneye kumva umunye numvise umunyenga wo kubyara numva umunyenga wo gukikira uruhinja ni byiza nibyo bintu nkeneye kubyumva nshya nasoreza ikiganiro hano kureba ibingibi ndumva ariho nahita nsoreza ni ukuri kw'imana hagati aho ngaho ubwo abantu nyine ako kantu tunazemo twizere si ko kaba koko ahubwo niko keza kabagereho filime bari kuyisanga ya filime yitwa nyina ndabizi komedi iri guca kuri cano yanjye Lucy Muhayi TV nshishikariza abantu bose abazatubona bazadusharinge bakore sabusikarayibe sheya komenti n'amalinki menshi cyane yego riri ngwino dusezere abantu rero dutahe ngwino tubasezere nka gutyo ngwino wirukanka dusezere abandi bana ngwino oya ngwino tubikore hano ngwino yicaze bayi urakoze ugira umunsi mwiza bayi bayi turabakunda izo ntizikwishe
karaho kanje kagiye dusoza sha hari umuntu nyine nkumbuye ndamusuza cyane umukobwa witwa Odette umuhanzikazi uri muri Amerika yumve ko musuhuje kandi akomeze kugubwa neza imana ikomeze kumushyigikira ku murimo wayo kandi nawe mujye mumukurikirana yego Odette kuri YouTube yitwa gute kugira abantu bakore nawe subscribe Odette yitwa cyangwa se Instagram yiwe cyangwa se nk'indirimbo yaba yararirimbye zagaruka warabyibutse zagaruka nabyibutse ariko kamba ndende kandebe ko yitwa siko warashyizemo agapassword gakomeye eh mbonye ariko mu mugabo muri telefone oya muri screen ko mbonye ari magafoto oya da yitwa Munyaneza Odette Munyaneza Odette nawe mu muremere indirimbo ze muzumve muzisangize nabandi hanyuma dushimire ruswemera kutuganiriza yavuze ko ari ubwa mbere n'ubwanyu ubwo butahane chapitre nyabuneka nyabuneka ibintu nabivuzeho cyane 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 kandi mu nyumve mu mfashe ntago nshaka kuzabivugaho umuntu uzaza unshaka icyo kintu nazakingaruka nazakihorere tuvuga ibindi kuko birahari Reka tumushimire cyane kwemera kutuganiriza namwe muduhe ibitekerezo musangize n'ibiganiro byacu ku bandi bantu of course kasi episode that's my name bye